Mugiye bimenyerewe ko akenshi abahanzi baririmba ibintu batekereje ndetse rimwe na rimwe bagahimba n'amazina siko bimeze kuri imwe mu bihangano by'abahanzi ba kera. Urugero ni kuri indirimbo ya Nyirabasare wo kuri Base kuko yakozwe ku muntu wabayeho ndetse n'ibyahimbwe na Orchestre Impala kuri iyo ndirimbo byabayeho. Nyuma yo kumenya ko Nyirabasare uvugwa muri iyi ndirimbo kuri ubu wabaye umukecuru akiriho, Royal TV yagerageje gukurikirana amakuru ye maze we n'abaturanyi be bagira ibyo batubwira ku bijyanye n'ibivugwa muri iyi ndirimbo ko yaba yarahetse umwana mu ngutiya. Kugira ngo tugere aho uyu mukecuru atuye byabaye ngombwa ko dukora urugendo rurerure cyane ndetse rwari rugoranye. Ni mu murenge wa Shyorongi, akagari ka Rutonde ho mu karere ka Rulindo, aho yimukiye ubwo yari aturutse kuri Base agacazwimo cyane ndetse banamwitirira. Tukihagera twagize amatsiko yo kumenya niba Orchestre Impala yaririmbye ari we koko. Twasanze ari umukecuru umaze kugera mu kigero cy'imyaka hagati ya 90 na 100, maze atajuyaje arabitwemerera atubwira uko byagenze muri icyo gihe. Nyirabasare wo kuri Base yahetse umwana mu ngutiya, kandi umugabo wari umwarimu, kenyera neza tukubone. Nyirabasare kuri Base yahetse umwana mu ngutiya. Nabonye Imana inkura mu rugo iranyereza imva mu rugo, kandi nari mpetse n'umwana, umwana ntacyo yabaye, ariko njyewe narapfuye mu rugo. Navuye mu rugo meze nk'igihuguhugu gusa. Ugenda uhetse umwana mu ngutiya utazi ibyo ari byo? Kandi ndara mu ishyamba, naraye mu ishyamba ndi kugenda. Ariko ubona ntacyo abaye? Mbona ntacyo abaye, abantu mu gitondo baraze kunshaka, nuko barantarura mu ishyamba. Nyirabasare kandi nubwo ashaje yatubwiye ko iyo yumvise bamuririmba aba yumva afite ubwoba buvanzemo n'isoni. Numva afite ubwoba. Umva ufite ubwoba bw'iki? Ko bari kundirimba. Uko bari kukuririmba. Umwe mu baturanyi be bashimangira ko Nyirabasare wo kuri Base bavuga ari we w'uyu, kandi bavuga ko nubwo ashaje afite ubuzima bwiza kuko ubuyobozi bw'ahatuye bumwitayeho. Uyu ni Mukamfizi Afisa, umuturanyi wa Nyirabasare. Nyirabasare nk'uko tubyumva mu mateka cyangwa twanabyize muri za radio babivuga, ni uyu nguyu wo kuri Base wahetse umwana mu ngutiya. Hano ubuzima bwe muri iki gihe, kubera ko leta yacu ni leta y'ubumwe imwitayeho, kuko ibasha kumukodeshereza bakamenya icyo kurya, bakamenya icyo kurya, kandi n'abaturage baramutunze nta kibazo. Uyu mukecuru kandi mu bigaragara ubona ko anejeje, nubwo ashaje arakibuka no gusenga. Nyagasani nyirimpuhwe, wibuke yuko ntawe ugeze kumva ko wasubijwe inyuma guhungiyeho, aragutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakuganyira nkuganyira, umpagarareho yuko ndi umunyacyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ujye mubyiteho. Mariya utarasoma mu cyaha, urabidusabira twaguhungiyeho. Amen. Nyirabasare kuri Base yahetse umwana mu ngutiya. Nyirabasare wo kuri Base mwajyaga mwumva mu mateka rero nguyu. Twamusuye atuganiriza byinshi ku bijyanye n'amateka ye, aho bavugaga ko ashobora kuba yarahetse umwana mu ngutiya. Twamusuye rero atuganiriza byinshi. Namwe mwahigerera ni mu murenge wa Shyorongi, mu kagari ka Rutonde, mu mudugudu wa Rweye. Liliane Kariza, Royal TV.